Aha, Nyirankotsa we. Have. Hanyuma so gukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi. Nyirankotsa. Tibira. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi. Nyirankotsa. Amafaranga tukayasigarana. Reka buri umugabo yaruzanira ivarisi rw'amafaranga ruryamyeho. Ubu se yageza nakubwira ati acyane mu 10,000. Ko muheramo bibigoriye. Atangare niyo mpamvu rata tutagisohoka mu cyo. Abe asohoke mama yaterure. Aba yacunze. Ariko kambe ni igendo ku mugambi n'ubusi. Mugambi ni uwo nubona agiye kurya ambwire. Zamare mwibanga rikomeye. Kandi ubonye no guterura nari amafaranga wayazana. None. Kuba natagisohoka mu cyumba se ubundi ugira ngo siyahemye nyabo. N'abandi babwire. Shabako. Sir. Urakome. Urakome. Nikari wose ko ashaka baho. Muri bande se. Turi bande. Nta gutwara me. Nje ndu mushitsi wanyu. Mushitsi. Ki mushaka ndise. Sha wingora makari bo ubundi cerekana ba barakuje kwinjiza abantu gutyo. Ambuje gukingura bo ntazi none se ubungu ndamenya ari inde ndavuga. Ashaka abanyururuka. Ninde arafunguye arahumura ahumuze karibu mese ndese turashimye imana karibu murakoze cyane amakuru yanyu neza ko ntabamenye ntabwo mwamenye uretse ko nayo ntabamenye ariko ngewe ndi papa wa Vanessa. Papa wande? Wa Vanessa. Vanessa umukazana wa hano? Vanessa umukazana wa. Wowe niwe papa wa Vanessa? Ni ngewe. Ne wari umugabo wa Nyirankotsa? Vanessa namubyaye na Nyirankotsa n'uwo nyine nuko bimeze. Ariko genda Nyirankotsa ufite abakinnyi n'abasimbura. Umuntu yabaye umugabo we? Ese niwe yarashoboye kuduheka nyine? Ewe yaranashoboye kubaheka nyuma no oya nako. None se Vanessa yo kumushakira hano niwe? Numvishije ko ngo ari nahangaha. Kuba nahangaha se bivuga ko uza kumushakira hano? Ariko nyine cyangwa nawe uje kuba hano nka wa nka nk'uwo musangiye Nyirankotsa w'umusazi nabonyeho. Ubu nawe wabona wikoje ngo uje kubaha. Wamubwiye ariko mfite iwanjye. None se byari bimeze bite se? Manje urabizi ibintu byanjye byose birari imikasiro. Byagenze bite se kandi? Ubu ngubu nyine mba ntekereza ahazaza hanjye nkabona ntahari. Biranarenze byo wa muntu we. Nidushaka ubwenge dukoresha.
ubwenge se waburusha abantu baba muri inzu n'ababa hanze yayo turabaho na mambo n'abaturenzeho turabaho na rika ngira ahubwo ubwira Shangazi noneho ni igitangaza ibintu yambiye suko yambiye ngo dushaka kubyo twirukana mama rava dukoresheje uburozi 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 imana njye nawe se ngiye nawe ra njye nawe dukoresheje uburozi twirukane mama rava buze ubundi njye na njye na yewe nawe kwiyavuze akorasaza urabyumva gute sikuri umusazi nose bamusubije icyo amase kubikubwira eh bamusubije iki yabyemeye akumwana uremewe uburozi neza neza kabisa sha iyo ufite icyo ushaka usibye ibyo ushaka nyine ciritse biri hasi ugafata ibirenze none se uri bukamera guhereza uburozi ukabufata none kuko utaha mu telefone nyago gusanga iwawe nimba ugenzwa n'amahoro na n'amahoro ngenzwa umuntu w'umugabo ngana gutyo ubwana ukuze weberwa ahantu umwana wawe ari ku buryo wiri gutura turubunga bungaga roho mbi ugenda ukomanga muri buri nzu nakamubaze kano subize kumva kandi nawe nange iki ureba ikintu ngana ndebe ikintu ngana n'imyaka ufite urakuri gubungabunga ngana roho mbi umeze nk'abandi bavuga ngo muraguri inkweto zishaje n'ibiki ngo uri gushakisha hano umwana wawe ari wabuye bahana wa mubyeyo nabazaga mbwira ntawo bahana kandi gushizwa no kumenya hana aho kare kose se ariko mubyeyo ukwiye kugivuga neza ariko wowe urangisha kuvuga neza no nkuhemo ivata uranyisha kuvuga neza mu buhe buryo none se ubwo wagukuye mu ivata ni ugaye niwe shima kuko rwangishije kuvuga ntawo bahano rero ndakwije kuvuga ndakubwiye ngo ntawo bahano ndakugisha kuvuga neza sa musigara amahoro jivatusi musigara amahoro genda jivatusi fumurira sohoke watanze itangazo se simbona umuntu w'umugabo musaza muzima byo kamutera abantu mwako genda hambirwe none nashangaza n'abajya nyirankotsa byararangiye agiye kugukubita uburozi ntanye ngo nabikuyemo ariko ibi ngibi byo birimo none surirukana mama rava waramwangaje uzu buryo yinjiye muri uru rugo kwaje uhamusanga urumva iki we kirukana umugore muri uru rugo hanyuma se nubona tutamwirukanye urabona shangaza wazadusiga amahoro nurajya kujya mwirukane nakwemera ngasubira kwibarabara seriye mane uri seriye cyane rwose noneho uburozi kuresha uburozi ariko ndabyo gwafata n'ikinyafu kamushishagura ukamwirukana uburozi kinyafu ndumwamuteza imisumari nta kintu yabaye nta gihari ibyo nyine bya wenda tugerageze buriya uburozi turebe ko bikunda ibyo birarutwa mwana kugira ufate uroga umuntu mwana kuroga umuntu urabize uhereka nkuhereka imana ngiye nabyemeye tubikore nashangaze nawe ture dushaka kujya sohoka widusigare turi hano n'undi papa ameze nk'utari nose ka nkubaza Shangazi wani washobora kumusohora cyo cyane kandi kize ntabishobora ko mbona ameze nk'umuntu ufite ibintu byibaraga baraga uramugura ga rusi ageza hano ryari papa Vanessa usatsa muno tanyibwira si wundi cyangwa ntabwo arabyo eh papa bana abaye meze bitse ageza mu rugo ryari ahe naam mura turaho rwose ura komira warakuza cyo komeze nubwana eh bwaraje bahe na ura urabo neza amakuru neza eh imeze bitese minsi myinshi nose bageze mu haro ryari aya sha mwabana simbiza niko kandi umbe ngo nahoze mu nzu eka gemba bitse nifite abanyikiye nuko mubayeho gute kandi bigenze gute harya shitani ni igitsina gwo cyane igitsina gabo shitani se ntabwo ndayibona tsanze mu bantu na shitani cyangwa niba ni igitsina gabo ubu ni mushiki wa shitani niko uriya mugore mu bantu harundi harundi tugera ku shitani umugore w'inzobe ugufi ukuze mu ha mugufi no ni mugi mubona wowe kuva navuka n'ubwa mbere mbonye umugore utagira ikinyabupfura umuntu ukubona bwa mbere agatangira kukwi nabi ga mugenzi wese mupfuye iki so reka ibyo tubyihorere reka tubyihorere cyakora wagira ngo iyi nzu yanyu yubatse hejuru y'igituro cy'umusazi umwe se cy'abasazi twe twaramenyereye nuko twaramenyereye tumaze amezi n'amezi tubana nawe ariko murahumeze neza yee niko umukobwa wanjye Vanessa
amakuru ye. Ko numvise ngo yaraje bimeze bite. Vanessa yaraje ariko nge ntago ari hano. Ni we uruje kureba none. Ubwo naje mbaza nyine. Mbaza amakuru. Iyo ubanze ukancaho burya rero. Ntago biba bigenze n'icyo. Nako Vanessa sha. Vanessa nayo yagiye kwa mama. Mama nawe yaragarutse ntago uzi ko bamufunguye se. Yaragarutse. Bari baramufunze se. Mama. Papa mama. Baramufunze. Asabagaye. Azira kwica. Ariko ibyaha bitandukanye ariko yatetse imitwa avamo da uramuzi nawe ko ari mapanzuro aho ngaho yego koma none se wabagaye wabaga hanze shahu rero nigeze kuza ndaza nyiramutse ngo yabaye umwana mwiza ariko nanjye sinzi ko byangendekeye nanjye rwose bajya ngo nagahuye nakantu yamfutse ku maso ubundi narazaga akange tuza kandi ukakangira guti ariko munsi yabaye umwana mwiza abicyaye icyo cyayiro niba yarashyizemo kanyukumbe niba yarashyizemo ngo genda upfe cyangwa ugire gutubure no nagenda remba ndaremba none se mwigeze mwambanye umukobwa w'umwana wanjye mwigeze mumbona ariko nari rwose urawumvaga mama yagira umutima mwiza wo kukwicaza mu kaganira wumvaga mama ari ikintu kiza yakwifuriza mama ni umuruzi mama ni umwicanyi niyo mpamvu ntazamukunda ntazanamukumbura nawe uragenda icara watuze ufata icyayi urabona isirarema none se amakuru yahubwo rero uburyo byagenze n'ubundi azi ibyaha bisa nk'ibyo ngibyo urumva barabikora hari umuntu yishe yego akomana umwese ndabirise none umwicanye mubika ruharwa arafunga nuko urane siriyo kira ageze muri gereza abona nta kundi gufungura afata sida yimena ayikura he mbase ntubase bamujyana kwa muganga ahinduza isura ubu ngubu umuntu ahuye ntiwamumenya yabaye umwana muto cyane iki yabana nta gakiri wa wundi usanzwe uzi yabaye undi wundi bamukoresha ajyari nyine mu Rwanda se cyangwa ahandi bohinda urumva mu Rwanda umve ngo naye narabuye ndamuyoberwa ariko menya abana namuhinduye ubwonko kubera ko asigaye avuga nabi noneho kurusha kwaku ngo iki yewe reka aho ko ni muhuru za tereta uzuko nabaye cyuki cyakora uriya ntuza wanyu ashaka kunsanga hano ende ni ntacyo yagutwara yaragara gutinya umva dutinya ntazakwitwa no mugore utari uwanjye mumbabarire ahubwo ni mu mperekeze nimo mbishaka ni mu mperekeze gato gato akarinda urugoma nyine oya ni mu mperekeze oya yenda akiri cyo abahungu ba oya ha ntazatukwa no mugore utari uwanjye cyangwa gato gato oya bo umuntu uragufata ukamwicaza ukajya umukandagira Gotcha.